nongere mbifurize ibihe byiza nshuti bakunzi babaho neza TV reka mbifurize kurama no kuramba reka mbifurize gukomeza kugubwa neza aho muherereye hose ibyo murimo byose ibyo mukora byose abari mu mirimo y'amaboko abari mu mirimo y'ubwonko kubera ko buriya arabakoresha amaboko arabakoresha amaguru arabakoresha ubwonko no kuvuga ngo noneho hari n'abakoresha byose ubango niba uri umushoferi niba uri umumotari ibyo bintu byose urabikoresha ukoresha amaboko amaguru n'ubwonko rero ikintu nakubwira mbere y'ibindi byose niba uri umuntu ukoresha amaguru n'ubwonko niba uri umuntu ukoresha ibyo bice byose by'umubiri akazi ka buri munsi ajya nkubwire ko spirulina ari nziza ku mubiri wawe kugira ngo ubashe gukora ako kazi kawe kose neza nta mbogamizi nta kibazo na kimwe ugize nta gusinzira nta munaniro ibyo byose nta stress kuvuga ngo spirulina refreshing ubwonko bigatuma umubiri ukora neza ukirwa ukora umeze neza nta mavunane ndabasuje cyane rero aho muherereye hose bari hanze y'u Rwanda by'umwihariko abantu bari Mozambique mutwandikira muri benshi mutubwira ko mudukurikira abantu bari aho ngaho mu Burundi igihugu cy'u Burundi muduhamagara kuri WhatsApp ubutumwa mutwoherereza mutwandikira kuri email abantu bari i Burundi turabakunda kandi ibyo dukora ni mwebwe tubikorera nibisanzwe muri kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima reka mbahe ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi uyu munsi nkuko nari nabisabwe n'abakunzi benshi hari abakunzi benshi bari bansabye ko nabaha ubuhamya uvuga se ko tubona ukiri mutoya watangiye kuvura gihe cy'ibyagenze gute wabaye umuvuzi bigenze gute ni ukuvuga ngo rero hari byinshi abantu baba bibaza hari byinshi abantu baba bibazaho gati ibyo bintu ukora ntabwo bihwanye n'imyaka yawe hari abantu bazi ko ibi bintu dukora bikorwa n'abasaza ba basaza batakireba oya ntabwo ariko biba bimeze haba hari impamvu haba hari imvano uyu munsi rero ngiye kuguha ubuhamya ubuhamya ho butoya ubuhamya bw'ukuntu nyogokuru yatangiye kunyigisha kuvura mfite imyaka itandatu nyogokuru yatangiye kunyigisha kuvura mfite imyaka itandatu arambwira ati wowe genda uzaba umuganga uzaba dogiteri uzaba umuvuzi gakondo ni nyogokuru rero niwe wandemye niwe wabinkizemo buriya hari abantu bavuga ngo uburere buruta ubuvuke kiriya kintu nicyo kubera ko iyo umwana umufashe ukamurera ikintu wamutoje kimujyamo ntabwo rero kuvuga ngo wabyaye ngo uterere iyo birahagije oya niyo mpamvu uburere buruta ubuvuke kubera ko uko umwana umureze ni uko nguko kandi ikintu weretse umwana ntabwo gishobora kumuvamo rero mfite imyaka itandatu muri 1994 kuko ndabyibuka neza kubera ko nyogokuru yarokoye umusozi wose w'abantu abantu bari batuye ku musozi kuri uwo musozi twari dutuyeho ndabyibuka neza nubwo nari muto ariko ndabyibuka ukuvuga ngo abantu bari batuye kuri uwo musozi niho bahungiraga mu rugo kwa nyogokuru ari nawe yatangiye kugenda anyereka imiti ni ukuvuga ngo nyogokuru akimara kumva ko wari umukuru w'igihugu icyo gihe Habyarimana yapfuye yahise amfata atangira kunyereka imiti kuko yari afite aho ngo yari afite igikari kinini yatemwe imiti atangira kunyereka imiti imwe n'imwe y'ingenzi arambwira ati wowe uzaba umuganga uzaba umuvuzi gakondo kandi uzavura benshi mugenzi aba ntagihari ni wowe uzasigara ukora akazi nari nshinzwe hano muri iyi si rero arangije akimara kumva ko Habyarimana yapfuye yahise afata urugendo aragenda
urumva hari afite abakobwa bakuru abakwe be abuzukuru bari mu mihanda mu mpande zitandukanye hari abari bari za Kibungo hari abari bari za Mugina mu bice bitandukanye icyo gihe yakoze urugendo rwo kugenda kujya kubatarura bose ni ukuvuga ngo abo bantu bose ari abakwe be ari abakobwa be abo bantu bose yaragiye arabazana abashyiraho ngaho mu rugo abashyiraho ngaho mu rugo urumva hari inka hari amashyo y'inka hari intama hari amahene hari inkwavu yaratunze rwose bigaragara hanyuma amaze kuzana abo bantu bose no kuhagera bahageze bigoranye kuko mu nzira baricaga nibwo yafashe yamfashe ukuboko amereza umuti ubwo atabashije kumbwira uwo muti uwo ari wo ari nacyo kinambabaza kubera ko abantu ba kera bagiye bapfana ubwenge ubwo bwenge bakabupfana ntibabudusigire batwereka ibanga ntibatwereke ngo bigenda gute kubera ko ndabyibuka nubwo nari umwana kuko nyogokuru yungaga umuntu wavunitse akoresheje igicucucucu ukuvuga ngo iyo telecommande yakoraga nta wundi muntu yizi rero hari ibintu byinshi abantu ba kera byari bibitseho kibabaje rero nuko bagenda ntibagira uwo babisigira bya nyabyo ngo amenye ngo amenye ngo ibi bintu ndabikubwiye cyangwa ngo agire ahantu abyandika ari naho hari ikibazo usanga n'abantu ba kera benshi batari bazi no kwandika asanga ntazi kwandika no gusoma ariko arakora ibitangaza rero amaze kumfata ukuboko turagenda mereza umuti ambwira n'amagambo manuka mvuga manuka umusozi wose ambwira tugende mu rubibi rw'isambu yacu aho imihati iteye urahabona ndamanuka nawe aca ku rundi ruhande duhuriramo hagati arambwira ati ibizaba byose bigiye kuba mu Rwanda ntuzigere urenga ahangaha washyize umuti niko byagenze kuvuga ngo rero abantu bari bari kuri uwo musozi abahigwaga bakirukanka bagahungira mu rutoki rwo kwa nyogokuru bagahungira mu mirima kwa nyogokuru icyo gihe hari n'amasaka hari imirima y'amasaka kuvuga ngo rero abantu bose bahungiye aho ngaho nta n'umwe wigeze agira ikibazo nabirukankanaga umuntu bageraga hahandi hari umuti abaga mpagaze aho ngaho ndi kureba ariko yaranyeretse aho ntazarenga ndi kureba bakaza birukankanye umuntu yakwinjira muri iyo zone bagasubirayo bakagenda rero naramubajije se bigenda gute basubizwayo n'iki arambwira ati buriya hariya hateye umuti uhageze ntago bakubona babona uri nk'insina cyangwa igihuru wibeshye ugakandagira inyuma ya hariya bahita bakubona ntibahita bakwica rero ubwo buhanga nyogokuru yari afite ubwo atabashije kumbwira byose ariko yamfunguriyeho dukeya kandi utwo dukeya nkamwe abankurikira cyangwa abo nagiye mfasha mwese mwambere abahamya kuko hari byinshi nagiye mbona hari isomo nagiye nkuramo rero ni ukuvuga ngo nyogokuru yarokoye abantu barenga basaga ijana abantu basaga ijana kuri uwo musozi hari n'abo umuntu atazi bari bari mu ntoki bari bari mu masaka n'ahandi hatandukanye ariko kumva bagenda batanga ubuhamya bavuga aho bahorokokeye n'ubwo bo batazi impamvu batazi ngo byagenze gute ariko batanga ubuhamya bavuga aho barokokeye nuko nguko natangiye kuvura ku myaka itandatu kuri iyo myaka itandatu nibwo yampaye umuti ambwira uko ukora uko ukoreshwa ndabikora ubwo rero ibyo ngibyo byahise bimpa icyizere cy'uko koko bya bintu bikora
sibima icyizere cy'uko bya bintu bikora nubwo nari umwana ari mfite ubwenge bw'ubwana simbashe kumenya byinshi kubera ko ninjye yabashaga kubibwira aricaraga akanganiriza akambwira ibituko byitwa akambwira icyo bimara akambwira icyo bivura hari indwara zimwe na zimwe nagiye mvura ndi umwana mutoya w'imyaka 10-12 abantu bakaza nk'abasoromera imiti nk'abahereza bakagenda bagakira rero ni ukuvuga ngo ukumve ngo umuntu ni umuganga cyangwa umuntu ngo aravura utangire kwibaza byinshi biba bifite inkomoko ni ukuvuga ngo rero wowe wambajije hano ugari umwe ni benshi bambazaga se kuvura bikomoye hehe wabyigiye se bimeze gute ko imyaka yawe idahuye n'ibyo ukora ubigenze ute nuko nguko biba bifite inkomoko biba bifite aho bikomoka ni ukuvuga ngo rero kuri uwo musozi twari dutuyeho nta n'igisasu kigeze kihagwa umva ikintu gitangaje ikintu cyanangaje ndabyibuka neza inkotanyi zamanutse zishoreye interahamwe nta no kurasa nta no kugira gute interahamwe zamanutse zirukanka inkotanyi nazo zishoreye zigendera buhoro rwose nk'aho nta cyabaye ziragenda zirenga umusozi batangira kurasanira inyuma y'undi musozi rero ibyo ni ibintu byanyeretse ko imbaraga zirahari mwa bantu mwe mujye mumenya ko imbaraga zihari ibyo ni ibintu niboneye nubwo nari umwana mutoya ariko narabyiboneye n'amaso yanjye rero niyo mpamvu ntahisemo kubyihererana niyo mpamvu nanjye navuze ni abantu banjye munkurikirana buri munsi genda mbaha imiti itandukanye genda mbaha nanjye ku bumenyi ubwo mbashije kumenya ibyo mbashije kumenya namwe nk'abavunguriraho hanyuma ikindi kintu nabonye muri iyi minsi bantu banjye mukwiriye kwitondera izi social media kubera ko hari abandi bantu b'abarozi nabo baje kuri YouTube baza kuvuguruza ibyo twavuze baza kuvuguruza ibyo twakoze bakandika ubutumwa aho ngaho mesaje zikaba nyinshi bavuga ko ibyo bintu ntacyo bimaze bakakubwira umuti noneho icyanangaje arica nimwe nabonye ikubwira umuti yarangiza amaze gukubwira umuti akakubwira ibindi bintu ukora abantu baba bagamije kubakuramo amafaranga akakubwira ibindi bintu ukora kandi ibyo bintu uri bukore nyuma yo gufata wa muti nibyo biri bukurohe hanyuma agahita ashyiraho nimero ze kugira ngo uzamushake rero yamaze kukujyana muri ibyo bintu byanga bikunda hari ibikubaho kugira ngo ukunde umuhe amafaranga hari ibikubaho kuvuga ngo uzafata bya bintu yakubwiye ubivangavange nurangiza kubifata ukora ibindi yakubwiye hanyuma ibyo bintu bihite bikugira gute bikuroha mu rwobo bikujyane mu isi ya kabiri yasi ya kabiri rero kugira ngo uzaveyo birasaba iki birasaba ko uzamuhamagara cyangwa bene wanyu bakamuguhamagarira kuko byari byo byose uzaba waratangiye gutora amashashi cyangwa waratangiye gutoboka umwijima ni byinshi cyane bibera muri iyi si nagira ngo nkubwire ngo ujye ubasha kwitonda ushishoze umenye umuvuzi wa nyawe umenye ukubwira iby'ukuri umenye ushishoze unahamagare unasobanuze nkubwira ngo ushobora guhamagara kuri 071-1936-27 hanyuma ugahabwa ubusobanuro burambuye niba hari ibyo utumva neza niba hari ibyo wifuza kubaza niba wifuza kugisha inama niba hari ibitagenda byaranze ibyo byose waduhamagara kuri iyo nimero cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp nibutsa n'abari hanze y'u Rwanda ko ubanza akamenyetso ko guteranya 250 hanyuma ugashyiraho izo nimero ukatuvugisha nta kibazo kirimo ni byiza cyane kubaza ni byiza cyane gusobanuza ni byiza cyane kumenya byinshi
wango rero kumenya byinshi kugenda uhura n'ibyo biguhindura kugenda uhura n'izo challenge bituma ubasha kumenya neza uwuriwe bituma ubasha kumenya n'uwo ugomba gukurikira mwitonde mwirinde mwitondere ibintu byo kuri isi hari abazabajyana mu isi ya kabiri hari abazabajyana mu bindi bintu bitari byo bitewe n'iki bitewe n'uko wa muntu yagufatiranye n'umubabaro wawe ufite akakujyana mu bindi mu byitondere rero murakoze cyane mwari kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima ndabakunda cyane abadukurikira kuri Facebook abadukurikira kuri Instagram abadukurikira kuri TikTok hose ni bahoneza ndetse n'abadukurikira kuri Miranova Cooking Academy mubwira ngo abanyeshuri bari kwiyandikisha niba ushaka kwiga guteka gukora ikawa gukora ibijyanye n'ifarine byose ibyo byose hari abantu batazi ko biscuits zikorwa mu ifarine hari abantu batazi gukora biscuits zo mu bijumba cyangwa mu birayi ibyo byose rero nta handi wabyigira hari abantu batazi ko fa avoka ivamo ji abo bantu bose batazi ibyo bintu bantu batazi ko umuceri na uvamo ji kanwa ji y'umuceri ivanzemo n'utundi tuntu twiza cyane duhumura neza ibyo byose rero n'andi wabisanga ni muri Miranova Cooking Academy duhamagare cyangwa twandikire kuri iyo nimero uri kubona kuri screen yawe Imana ibarinde ari kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima ndabakunda cyane kanda subscribe cyangwa sabone hanyuma tuzasubira ubutaha niba ari ubwambere dukurikiye nagira ngo ibyo byose ubikore ubikorane n'umutima mwiza ukande kuri iyo nzogera ya notification cyangwa notification kugira ngo ikintu cyose dushyizeho kijye gihita kikugeraho igihe tubona notification kuri telefone yawe cyangwa kuri mudasobwa yawe icyo waba ukoresha cyose kugira ngo turebe murakoze cyane Imana ibarinde naho ubutaha.